Akarasisi k'Abarundi kaba kari ku rundi rwego, kubera ko nk'uko ubibona karangwa n'udushya twinshi. Nk'abo dore ngabo, abo ni abagabo rwose bari kwitegura kumanukira mu mitaka kugira ngo babashe kuba bagera kuri site y'aho parade iza kubera. Kandi koko nk'uko ubibona ni abagabo badafite ubwoba na bukeya, cyane ko reba aho bari mu kirere rwose, ni nko muri metero 5000 uvuye ku butaka. Hanyuma arimo aramurangira aho bari buze gusimbukira. Ni abaparakomando, kuko ibi baba barabyitoje, ntabwo wabikora gutya ari ubwa mbere. Dore arasimbutse, mugenzi we aramukurikiye, ndetse n'undi nawe aragiye. Nakubwiye ngo Abarundi bo ibyabo ni udushya gusa gusa, kubera ko ikirere baracyogoga ukagira ngo bari mu mazi. Ibi ngibi ni ukuvuga ngo ni undi mwihariko bibitseho. Urwo rusaku kandi wumva ni urw'abaturage bari kwiyamira bitewe n'ibyo bari kubona, kandi nawe uri kwibonera n'amaso yawe. Bidatinze rero, niba wumvisha ubuduha bugiyeho, ibyo nta kindi bisobanuye, bisobanuye ko ni perezida mwenyewe wigereye kuri site igiye kuberaho iyi myiyereko, cyangwa se wabyita karasisi kagiye kubera ahangaha muri iyi stade. Ayo ni amamoto rwose agaragiye umukuru w'igihugu, Perezida Neva, ukabona ko abaturage kuko baramwishimiye, ndetse biteguye kumwakirana ubwuzu. Iryo ni ibendera ry'igihugu rwose, rikaba riza kumanikwa na bamwe mu basirikare bakomeye bari buze kuba bari hano rwose batwiyereka, bakora parade yabo mu buryo rwose ngo bateguye budasanzwe. Ntekereza ko ugomba kubihanga amaso, ukareba, ukagereranya, ndetse ukagereranya n'utwarasisi wagiye ubona, ugashyira muri comment ukatubwira akarasisi ubona gahiga utundi cyangwa gafite udukoryo twinshi, cyane ko Abarundi aka karasisi bagakoze bakiteguye neza nabo, nta kibirukansa, cyane ko Abarundi bazwiho kugira udushya cyane mu byo bakora. Perezida rwose yinjiye, nguwo Neva arimo aragenda asuhuza abaturage cyane, ababwira ati: "Mumeze mute?" Ubwo niko akomeza mu modoka ye nziza rwose, arangajwe imbere n'abajepe rwose ubona ko bahumuye, rwose ukabona ko ari abantu bafite umwitozo, discipline nyinshi, ndetse nta magambo bavuga. Perezida arakomeza abasuhuze rwose, arazenguruka mu mapaddock menshi. Ni ukuvuga ngo agomba kubanza kubasuhuza, agatanga ikaze kugira ngo akarasisi kaze kubona igihe cyako cyo gutangira, hanyuma imyiyereko itangire ku mugaragaro. Nk'uko mubibona, ubu ngubu nta kindi gisigaye, dutegereje kwakira ikaze rya perezida w'u Burundi kugira ngo abashe kuba yatanga order, akarasisi kabe katangira ku mugaragaro nta nkomyi. Aba ngabo bakaba ari abagenda bacekinga rwose ko umutekano ari wose impande n'impande, kuko perezida aba agomba kuba atekanye mu buryo bwose bushoboka. Perezida arakomeza rwose aza yegera ibyicaro byiwe gake gake rwose, abapepera ababwira ati: "Muraho, muraho." Araje nguyu perezida rwose mu modoka ubona ko ikosha, cyangwa se imodoka itagura amafaranga makeya, ni akayabo. Baramuterera amasari kuko barabimugomba, ni perezida w'igihugu birumvikana. Ngabo abasirikare, urabona koko harimo umuteguro, bagiye bamwitegura aho ari buce, biba babipanze. Akomeza kugenda abapepera. Ubwo ngubwo niko parade cyangwa se platoon ziri buze gukora parade, zirimo ziritegura kugira ngo zize kuba zasusurutsa. Abarundi muri rusange babe babereka ibyishimo, babereke ko batekanye mu mutekano wabo, kugira ngo Abarundi babashe kubagirira icyizere, bazakomeze banakibagirire, kuko ntabwo bagomba kubatenguha. Niba babishingikirijeho, nabo bagomba kubereka icyo bafite. Uwo ni Perezida Neva rwose, akaba ubona ko yishimanye n'Abarundi biwe, abaturage rwose b'Abarundi. Dore kandi aho ngaho imbere akaba ariho byateganyijwe ko ari buze kuviramo, hanyuma agafata ibyicaro byiwe, akaba yatanga komande, akarasisi kagafungura ku mugaragaro. Kugira ngo abiramukirize wenyene amwe irya mbere ngaho uno mugwa mukuru wa politiki. Nk'uko ubibona, arahagaze koko, bamushyiriyeho urwego cyangwa se akantu ko kururikiraho kugira ngo abashe kuba yamanuka bimworoheye. Perezida Neva rwose arasohotse neza, hanyuma arasohotse agiye kuba yatanga komande. Urabona ko atereye isari, uriya ni general, akaba azamutse kuri podium, akaba aribwo agiye gutanga indamutso ndetse akanatanga komande nk'uko nabikubwiye dutangira. Abo ni abasirikare kuko urabona ko bageze mu kibuga, bariteguye, baramutegereje ngo abe yabakomandinga cyangwa se abe yababwira igikurikira, nabo bahite bavansa cyangwa bahite bashyira mu bikorwa ibyo bateguye rwose ku mugaragaro. Nk'uko mubibona, nabo bari tayari. Reka dutegereze itegeko rya Perezida Neva, noneho akarasisi gafungure ku mugaragaro, turebe ibyo bafite, cyane ko abo mu mitaka mwababonye baje. Dore ngabo abasirikare biteguye nanone kwakira ikaze cyangwa se bari buze kuyobora ibikundi, kuko parade ubusanzwe ibiri mu bice, baba ari ibika, ni ukuvuga ngo umwe umwe agenda ayobora, cyangwa se bitewe n'uko babiteguye hakaba hayobora babiri, bakayobora igikundi. Dore uko bagenda neza rwose, Perezida inyuma gatoya yabo, bamurangaje imbere, bagiye kumwereka aho yicara, noneho abashe kuba yabahereza ya komande nakubwiye. Ngabo barakomeje, ni nako abaturage urabona kuko nabo bafite amatsiko y'ikiri buze gukurikira, kuko nk'uko ushobora kubibona bose batuje, nta mashyi bari gukoma, ntaki. Hanyuma ba basirikare barakomeje, baragarutse, Neva ageze mu byicaro bye. Ubu ngubu nta kindi kigiye gukurikira usibye kuba yatanga ya komande, noneho tugatangira. Nk'uko ubibona, urabona koko bagaragara mu mubare mwinshi. Nakubwiye ni ibikundi rwose birenga 15 biri muri iyi stade rwose y'i Bujumbura. Akaba Perezida arimo aragenda abakatamo rwose, areba ukuntu abasirikare be bameze, uko bahagaze, uko bakora icyo bashoboye cyose kugira ngo babashe kuba bahashya umwanzi. Arimo arasuzuma ubumenyi bwabo, hanyuma abashe kuba yabwira abaturage ko nta kibazo bafite. Hanyuma ngiye kugusigiramo aka karasisi kabo rwose gateye amabengeza, ubashe kuba wareba ibyabereyemo, hanyuma uze kutubwira muri comment utugereranyije se akarasisi gaherutse ka Tanzania n'aka k'u Burundi, cyangwa se ak'u Rwanda, ni akahe kari hejuru? Ubashe kuba watubwira igituma kamwe kaba hejuru kuruta kandi, hanyuma tugende tureba wenda ubwo niba ari ibishoboka n'ibihugu byahindura cyangwa se bikongera udushya mu buryo bw'umwiyereko, cyane ko ibi ngibi hari icyo biba bivuze cyane ku gihugu, hari icyo biba bivuze ku mutekano, kuri sécurité muri rusange, ndetse n'abaturage ubwabo b'igihugu runaka. Ngiye kukagusigiramo, hanyuma wihere ijisho. Ubwo ngiye naho ubutaha. Et vous prie, Votre Excellence, Monsieur le Président de la République, de bien vouloir passer la troupe en revue. À vos ordres, Votre Excellence, Monsieur le Président de la République. Nababwiye ko bakeyi aribo bakorotse bava mu ndege. N'imitaka ngabajya abandi rero batarinze kurira hejuru mu ndege, mugabo bagira batwereke yuko n'ivyo hasi babizi. Muze kuraba ingene batambuka, batambuka koko nk'aba para komando. N'umugwi wa kabiri, détachement ya kabiri, nayo nyene n'abaparakomando, abapara. Umwansi aho ari hose, batubwiye indege iraterura bakinjiramwo, hama ikaca ibajana mu mwanya mutoyi, opération ikaba iheze. Idétachement ya gatatu, ku mutwe bambaye inkofero z'urwatsi rubisi. Bajya bajejwe vya bikorwa vy'ubuhinga bikomeye, atari vyo gutuma umwana. Ni bamwe abajya bari muri bamwe basimba bava mu modoka iriko iriruka, canke bamwe bakoroka mu ndege bakoresheje imigozi. Urongoye ingabo ararenganya ubwugamo bw'iteka. Détachement ya mbere y'abapara. Murabona ijisho ryabo ryahiye. Nabonye igituma iyo bagiye hanze kugarukana umutekano mu bindi bihugu. Nabonye igituma iyo bashizeyo baca bafata mbiri aho bariko baragwana. Iryo jisho ryonyene yateye ubwoba kabisa. Nuko nyene. Muri Somaliya abaresha babo bari babo. Kuri uwo mugereka w'umukoma mupara nyene mupara. N'urwamo rw'inguvu. Ukuntu batwara inkoho, ico bita élégance. Ntibatwenga muga ntibashavuye, baracinyika gusa. Umugere ni umwe. Abakomando nabo bagira begereze. Barakora neza bigashimwa. Twambukira ku rutonde. Ubu naho azirashike inganji y'igihugu, drapeau avec escorte, étendard. Abari mu bwugamo bw'iteka muhaguruka mukunga icubahiro intahe n'inganji. Murabona yuko itwawe n'abakomando. Ijwi ry'abakomando nyene. Umugire w'umukomando urumvikana. Oya, barakubita kabisa. Aba barize gose. Barakubita kabisa, ukumva ko ari ingabo z'igihugu kabisa. Igihugu kirafise ingabo. Hari umuntu yambwiye ngo ibihugu ngo bitagira ingabo, hari ibihugu bitagira abasirikare. Yavuze ngo iki? Hari umuntu yambwiye ko ari ibihugu bitagira abasirikare be ngo gusa abasirikare b'abanyamahanga. Nukuraba neza, nta wose ya bose hajya hose usanga ari abasirikare. Iyi nayo ni détachement y'abasirikare barwanira mu mazi, force de la marine. Ibiyaga n'inzuzi dufise byose bitegerezwa gucungerwa. Amato y'intambara turafise, Tanganyika ntiruvogerwa. Ibiyaga bikikije igihugu cacu, haba mu buraruko, hirya no hino hose, aba niyo bari. Umwanzi yinyegeje mu mazi bamutora abona. Aba barazi koga, barazi no kunyaruka. Ahanye biraborohera rwose kudefira ngaha ku rusi, nivyoroshe kuri bo. Ubu naho Haje abasoda. Détachement y'abigeme. Haje abasoda b'abakenyezi. Ngabo. Nabaretse mwiyumviriritse namwe utujwi twiza mugabo tw'ingabo. C'est fantastique, hein? Élégance ni yabo, barize, baratarona neza rwose. Kupita. Kupita. Aba bajejwe ubuzima bunyuranye, haba mu bijyanye icyo twita maintenance, haba administration, haba commando. Naho nyine mwabonye yuko bakoroka bava mu ndege, eka ibikorwa byose barabitunganya. Ico gituma mubona ndetse n'urya batwara yahora akoroka mu ndege, ariko uno munsi yashimye gutwara. Présent. Deux. Un. Le défilé est à présent terminé. À vos ordres, Votre Excellence, Monsieur le Président de la République. Priez à vos ordres, Votre Excellence, Monsieur le Président de la République. Uwarabarongoye yarahejeje gutanga icegeranyo c'ibikorwa bamutumye yari amaze iminsi ategura, hanyuma na nyir'icubahiro umukuru w'igihugu cacu akaboneka izigenza mu nzego zo kwivuna abansi n'iz'umutekano akaba yamushimiye. Muri aka kanya rero, nk'uko mubibonye, aratanze commandement muri bwa bwitonzi, bwa bukerebutsi, ya ndero no kubaha amategeko. Bose babikurikije atagahigimango. Mwabibonye icyo bita exécution, mouvement d'ensemble unique yabaye sec ku sec. Ubu rero agira he ingabo icegera ciwe, hama nawe acaja mu bindi icegera. Ntibaca bagenda mu kajagari, aca amubwira nawe ico agiye gukora. Détachements sont à votre disposition. Amubwiye ngo "Les détachements sont à votre disposition." Aca araramutsa, musubiza ko uramukije, uramusubiza. Harya rero aca araba ico atumviriza. Yirirwa ntiwumva ivyo ari vyo. Oya, ndavyumva, ndavyumva cyane, ndavyumva cyane, kuko na jewe kubera tuguma tubitegurana na mwebwe hava nkabimenya. Wamaze kumenyana bike Ntabwo bike. nkabimenya. Bavuze ngo "À droite, droite", urabona ko bagiriye rimwe. Bagiriye rimwe. Ni kwa kuba Babwira "droite", nawe uca ca gauche, baca baja droite. Baca baja droite bose, ntibakuvuga ngo "À droite" hamuje à gauche. Oya, woca ukebanya. Thank you very much. Ego, ni ukuvuga ko bafashe ijya nzira irora hariya, ni ukuvuga bagira basohoke, bace bava ngaha kugira ngo ibindi birori byateguwe bibere ngaha ata nkomanzi, kuko bari ngaha byoba bigora. N'ibi bafise si vya bose, reka babisohokane. Reka batubise, reka batubise. Babise ngirirwa ashobore kuvuga. Natwe abasivili Nabonye yari yagize ubwoba. twidagadure. Girirwa. Yego. Girirwa aguma ashaka kuvuga muga akabura ukunge navuga, ngira no kubera ibi bikoresho vyari bikiri ngaha. Oya, ega birashika bugapfuka umunwa. Ega n'igitangaza. Ariko cya kibazo nabahaye ntimwagitoye. Abapara bari bangahe? Bari umunani. Yo. Bari munani, yabimenye bashitse hasi. Bashitse hasi. Kubera hejuru ntariyo, nari kubimenya gute none? Hejuru vyari vyabananiye. Hejuru Hanyuma muzobwire bijane muri rya ndege, ndabaharure rero naje ndibe hejuru. Ndi hasi vyangora kubaharura bari hejuru. Irya ndege uyuriye utezwa kumanuka ufise umutaka. Ha. Uvyemeze. Aho ngirirwa aca Oya, asezera. Nogumana n'umupilote, nogumana n'umupilote. Wewe wokwigumirayo, ntiwokwigera ukoroka. Imponjo batanguye niyo bahereje ko, mugabo vyiza babitweretse. Urumva ibyo bagana biguma biryoshe, ariko akaryoshe ntigahora mu itama. Reka basezere naho ku mwaka uza, itariki nk'iyi, nk'aya mango, batwereka ibindi birori. Ubu rero barasohotse, bagira bace baja kubandanya iyindi mirimo, ibikorwa ngaha bishobore kubandanya. Défilé yari iryoshe cyane, yari nziza cyane. None rero nagira nsabe abanyagitega muri.